mami ngo buri hari umuntu wagutinyuka. Amen. Untinyuka nuzuye Satani. Amen. Kuko nanjye mora mutwika umunsi ku wundi. Rero nawe yanciye urwaho. Amen. Burya nawe yanjegeza. Imana ishimwe. Noneho muri iyi minsi Imana yarambwiye ngo witonde, ngo hari umuntu ugiye kugutega ibintu. Ntabwo ariko Mana nawe rwose urasetse. Kubera iki ahari ukaba umuzi kandi uri nyiribihe? Kuko ubyemeye ko abintega. Iravuga ngo none se nakuretse ngo abigutege wazamenya gukomera kwanjye. Reka mbonereho akanya ko gushima. Anishimwe. Icyambere turashima abantu bose muduha ibitekerezo, uburyo mutwereka ko mwadukurikiye, mukaduhamagara, mukatubwira ko mwakozweho, mukatubwira ko hari impinduka mumaze kumva ijambo ry'Imana. Haleluya. Mukatubwira n'ukuri iyo muduhamagaye tubiha agaciro, tukavuga ngo umurimo w'Imana koko urimo uragenda neza kandi urimo uratera imbere. Mu by'ukuri rero abantu mudukurikira rwose mugakora share, Imana ibaho umugisha. N'ukuri muba muri gushyigikira ubwami bw'Imana. Ndizera ko iyo udukurikiye turimo tubwiriza ntabwo bigumana muri wowe. Amen. Uravuga uti hari umukozi w'Imana witwa gutya na gutya kuri iyi TV, mukurikire, hari ikiri buhinduke ku buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Yo haleluya. Ijambo ry'Imana riri muri Zaburi 118. Ijambo ry'Imana riri muri Zaburi igice k'118. Yesu ashimwe cyane. Tunishimwe. Twagiye mu ijambo ry'Imana turasoma duhereye ku murongo waho wa mbere. Turagenda gake. Ndashaka ko iri jambo uryumva ukaritega amatwi. Nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza. Amen. Amen. Hey, haleluya. Nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Tumuzamure icyubahiro. Iri ni ijambo ry'Imana. Dushimire Uwiteka kuko ari mwiza kandi imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Ngw'imbabazi ze nyinshi nizo zituma tudashira. Haleluya. Imbabazi ze nyinshi niko ijambo rivuze. Dushimire Uwiteka kuko ari mwiza kandi imbabazi zihoraho iteka ryose. Ni ukuvuga ngo imbabazi z'Imana yacu n'iziteka ryose, n'iz'ibihe byose, n'iz'igihe cyose. Iyo ataba imbabazi ze, ibyaba byari kukumira byari byinshi. Reka mbabwire, kuba duhagaze aha, kuba turi mu nzu y'Imana, ntabwo ari uko twakoze ibyiza. Oya. Imbabazi ze zihoraho iteka ryose nizo zatumye turi abo turi buyu munsi. Twakoze bibi, twivuruguse mu byaha, turabikora koko. Halawashaya bin. Ariko imbabazi ze uko utambutse
zikagutambuka ndumva nezerewe Imana uko uryamye zikakwegera zikakubera kuvure aho wicaye zikakugota izi mbabazi jambo riravuze ngo zihoraho iteka ryose abantu bakiriye imbabazi z'iteka ryose mwateye haleluya cyane ngo Abisiraheli bavuge bati imbabazi ze zihoraho iteka ryose amen Umwisiraheli wa none ni wowe zamura icyubahiro cy'Imana Umwisiraheli w'uyu mwanya w'uyu munsi ni wowe haleluya haleluya reka dupepere Imana izi mbabazi nagira ngo niba waragize umugisha wo kugira imbere y'Imana izi mbabazi ziha agaciro niba waragize umugisha ugasogongera ukaza imbere y'Imana ukinjira mu nzu y'Imana ukamenya ijambo ry'Imana izi mbabazi ziha agaciro hari ibintu byinshi Imana yo mu ijuru yagusimbukije hari ibintu byinshi Imana yo mu ijuru yakurwaniriyemo hari ibintu byinshi Imana yo mu ijuru yakurengeyemo hari ibintu byinshi oh my God thank you Lord Imana yagiye ihagarara nawe ngo Abisiraheli nibashime Umwisiraheli w'uyu munsi ni wowe shima Imana shima Imana wireba utuntu tw'amafuti turi kugukanga we shima Imana wireba udutero tw'umuriganya twa Satani turi kugukanga we shima Imana sinababwiye indirimbo muzajya muririmba ntabwo dutewe ubwoba n'ibihe cyangwa iminsi kuko nyir'ibihe turaziranye wile boneta Imana ishimwe imbabazi ze ngo Abisiraheli nibazivuge bashima Imana kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose shima Imana ariko Mana icyama mukaraba ingabazi bagose icyama mukaraba ingabazi barwanirira icyama mukaraba ukuntu mugoswe n'ubwiza bw'Imana ozele boneta ya binidra niba mubyumvishe nimukomere Imana yanjye amahoro Yesu ashimwe cyane tugeze ku murongo wa 3 ngo ab'inzu ya Aroni bavuge bati ab'inzu ya Aroni bavuge bati imbabazi ze zihoraho iteka ryose ayiwe Mana we ndagukunda I love you daddy I love you so much nacyatubuza gushima Imana ngo n'ab'inzu ya Aroni nibavuge gukomera kw'Imana nibashima Imana nibashima ineza y'Imana nibashime gukora kw'Imana bantu bararakaye bafunze shinyo bahora bameze ngo Imana
yaraturetse, Imana iratwanga, Imana ibuka rero, ibuka uri kwa muganga, ibuka wakoze impanuka, ibuka urwaye, ibuka wagiye kubyaka, ibuka cyagiye ugiye gupfa, ibuka mbere yuko urakara, mbere yuko witatamba, mbere yuko wanga Imana, banza wibuke, banza wibuke. Ndumva nkeneye ko wibuka. Mana we, Mana we, banza wibuke warajugunywe, banza wibuke so na nyoko baragutaye, banza wibuke bamuvukana barakuvuyeho, banza ubyibuke, kuko nyiribihe turaziranye. Mpamvu ki uyu munsi uriho niki watazi? Kuki batakwikiye muri rya shyamba? Kubera iki utaguye kuri ya seta? Kubera iki? Kubera iki? Kubera ikuriho. Niyo mpamvu muririmbye njya ngo ntacyo tuzire gusa, ntacyo tuzagira gute, tuzire gusa, ntacyo hawile boneta, ntacyo uzira gusa imbere y'Imana, kubera ko ibyo Imana yagukoreye nibyo byinshi. Aho Imana yakunyujije niho hari hakomeye, aho Imana yakurwaniriye niho hari hakaze. Ni ku ijambo rivuga ngo mushimire Uwiteka, niryo jambo turiho, dushimire Uwiteka. Nabo mu nzu ya Aroni bashimire Uwiteka, nabo mu nzu ya Bishop Muhozarine dushimire Uwiteka, nabo mu nzu ya Sasire bashimire Uwiteka, nabo mu nzu yawe ivuge wowe, ivuge nabo mu nzu yanjye runaka, dushimire Uwiteka, dushimire Uwiteka, dushimire Uwiteka. Tube nk'abahereza Imana icyubahiro de. Tube nk'abahereza Imana icyubahiro ariko ngo abubaha Uwiteka bavuge bati, imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Abubaha Uwiteka, ijambo riravuze ngo abubaha. Oh my God. Ese wubaha Uwiteka? Ndakubajije, wubaha Uwiteka? Uramwubaha? Oya, niba umwubaha muterere haleluya twumve. Ntago dutewe ubwoba n'ibihe cyangwa iminsi, kuko nyiribihe turaziranye. Wita eboneta, niba nyiribihe muziranye, reka mvugane nawe
iki? Niba nyiribihe uziranye nawe utewe ubwoba niki? Iyo uziranye na nyiribihe nta murozi waguhagarara imbere. Iyo uziranye na nyiribihe nta majwi akongorera. Iyo uziranye na nyiribihe iteka ryose wumva ufite confidence. Ufite confidence muri wowe kubera ko haleluya muraziranye. Muraziranye mumbarize ngo muraziranye. Niba uziranye na nyiribihe usabwe kumushima. Usabwe kugira ute? Kumushima. Usabwe kumushima. Imana ishimwe. Haleluya. Iyo uziranye na nyiribihe ariko ndanezerewe. Iyo uziranye na nyiribihe intambara zituruka aha, izindi zigaturuka aha, ukazirebera ku rutugu. Nyiribihe turazi. Mwana we, iyo uziranye na nyiribihe jya usuzugura ibi bihe n'iminsi bikuzunguza. Reka jya ubisuzugura ubirebere ku rutugu rye. Nyiribiremwa, nyiribihe wowe ubeho umushima gusa. Haleluya. Twazamura Imana icyubahiro. Abubaha Uwiteka ni mu mushime de. No kuba turi guhumeka nishimwe. Uzi byashatse ko twibagirana ukuntu bingana. Oya, hari umuntu waba warahuye n'ibyashatse ko yibagirana? Arahari. Hari umuntu nkurikiranye wigeze guhura n'ibyashatse ko yibagirana? Ariko kubera ko nyiribihe muziranye agatambukana nawe, akagendana nawe, akaba muri wowe, ukaba muri we, zamura icyubahiro cyiwe. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. Ariko numva nezerewe. Abantu banezerewe bakomeye Imana amashyi. Nyiribihe akwishyurira inzu, nyiribihe arakugaburira, nyiribihe urumva ngo nabuze amafaranga yo kwishyura inzu, ngo yewe ngo napfuye, we ngo nasaze, ngo narangiye. Kandi nyiribihe ari inshuti yawe muziranye. Ni ukuri kw'Imana. Ubundi hari ibintu biba bitumvikana. Haleluya. Ubundi hari ibintu biba bitumvikana. Ngewe niko mbaho, niko nafashwe, niko byamfashe. Amen. Nta kintu na kimwe kijya kinkanga kuko nziranye na nyiribihe. Uko cyaba kimeze kuko nyiribihe turi kumwe. Sibyo mama Cynthia? Nyiribihe tubana nawe. Hari abantu tujya tuvugana, dusengana, bakambwira ngo ariko mami, ngo buri hari umuntu wagutinyuka. Amen. Untinyuka nuwuzuye Satani. Amen. Kuko nanjye mpora mutwika umunsi ku wundi. Rero nawe yanciye urwaho. Amen. Burya nawe yanjegeza. Imana ishimwe. Noneho muri iyi minsi Imana yarambwiye ngo witonde,
ngo hari umuntu ugiye kugutega ibintu, ntabwo ariko Mana nawe rwose urasetse kubera iki ahari ukaba umuzi kandi uri nyir'ibihe, kuko ubyemeye ko abintega. Iravuga ngo none se nakuretse ngo abigutege wazamenya gukomera kwanjye. Ntabwo mubyumvise, murabyumvise? Nimukajye mufashwa nk'ab'i Kigali, mujye mufashwa nk'abanyamwuka, nyine muzamura icyubahiro cy'Imana. Irambwira ngo bitangezeho ntabwo namenya gukomera kwayo. Ako kanya niba byaramfatiye mu muhanda, niba byaramfatiye he, bihita bimfata, ndabyumva ko bimfashe. Ndahaguruka ndavuga ngo niba muje mu ihembe, niba muje mu bitega, niba muje muri serwakira, niba muje mu muyaga, ntacyo muntwara, kubera ko nyir'ibihe turaziranye. Ntacyo muntwara kubera ko nyir'ibihe turaziranye. Nyamara kuvuga ayo magambo, reka mbabwire impamvu bibazegeza, ntabwo muba mwabitinyutse. Namaze kuvuga iryo jambo numva amaguru yanjye arabohotse, kandi yari yatangiye no kubyimba. Numva arabohotse, ndatera ya misumari, ya bitego, bya bintu byose bivuyemo. Ndavuga ariko we Satani urakaginga cyane. Zamura icyubahiro cy'Imana. Nyir'ibihe, oya, niba uri umurokore, niba ukijijwe, niba warasamye ijambo ry'Imana, niba usoma ngo handitswe ngo niba nyir'ibihe mugendana, utewe ubwoba n'iki? Kandi nyir'ibihe muziranye. Nigeze gusengera umuntu uri muri Amerika, maze kumusengera yari afite abadayimoni. Ndamusengera numva ko musengeye bamuvamo, mbireba ko bamuvuyemo. Bamaze kumuvamo, bakundi ubufashe n'agatoto ugiye nko gusinze, ijwi irambwira ngo haguruka, ngo haguruka, dore bije mu bana bawe, haguruka. Ngiye kumva numva igisenge cy'inzu ngo ndavuga ngo mu izina rya Yesu, nyir'ibihe turaziranye. Musubire iyo muvuye, nyir'ibihe turaziranye. Kandi uriya muntu umaze gusengera ntimumusubiremo, mujye mu kidaturwa, kubera ko uriya muntu aziranye na nyir'ibihe. Haleluya, haleluya. Ako kanya bihita bisubirayo, mbyumva. Bimaze gusubirayo, ndahaguruka ndagenda njya mu cyumba cy'abana, nsanga abana bamwe barakanuye. Barambwira ngo mama, ngo twari dufite ubwoba. Mwari mufite ubwoba bw'iki? Ngo twari tukumva dufite ubwoba. Mama, dusengere. Haleluya. Ibihe n'iminsi byakugukura ku mbaraga z'Imana, kuko ugenga ibihe muraziranye. Ugenga ibihe muri kumwe, ugenga ibihe ubana nawe, ugenga ibihe ari muri wowe. Niba warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, zamura icyubahiro cy'Imana. Haleluya, haleluya, amen, haleluya, amen. Hari umuntu
atewe n'abadayimoni. Arangije ariko satani mugenzi wagiye ureka gucotora nawe unyumvire. Ariko satani, oh my God, ariko satani mugenzi wagiye ureka kukwiyenza ku bantu b'Imana. Ariko koko ubonye uwutetaho kabisa, ubonye uwutetaho. Vama nawe, va mu bantu b'Imana nawe. Ariko mana bisaba kuba ufite imbaraga, kandi hano waje kuvoma imbaraga. Nuba ufite ubwenge uvoma imbaraga, niba ufite ubwenge uvoma iki? Zima. Kuko ibiturwanya byo bigize gute? Birahari, ntaho byagiye, birahari. Shaka Imana, usenga Imana, uhamagara Imana, wiyegereza Imana. We kujya ubona uri muzima ugenda ugira ngo nta bandi bafite ibibazo. Barahari benshi cyane. Uyu munsi uba uri gusengera ikintu cyitwa urubyaro. Yesu ashimwe cyane. Ubanza gusengera sheri. Iyo udafite umufiyanse uravuga ngo Mana, urumva nkeneye kubona sheri. Rwose Mana nanjye byambera. Ikumva ikaguha sheri. Amen. Yamara kuguha sheri, ntabwo ibibazo biba birangiye. Tuvuge ngo amen. Komera Yesu amashyi. Haleluya. Tugeze ku murongo wa 5. Namaje Uwiteka aranyitaba, Mana ishimwe. Akira ahantu hagari. Mana ishimwe. Murumva nyiribihe muraziranye. Ngubwo nari mu mubabaro, nambaje Uwiteka nyiribihe aranyitaba, akira. Amen. Iri ni ijambo n'ubuhanuzi bw'ijambo. Aranyitaba. Uwo ni Uwiteka wakwitabye. Uwo ni wa nyiribihe wakwitabye. Uwo ni nyiribihe muziranye wakwitabye. Arangije gushyira ahantu hagari. Ndafashijwe. Haleluya. Aranyitaba. Aranyitaba. Ese hari umunsi yakwitaba? Hari umunsi wamuhamagaye bigoye arakwitaba? Abantu yitabye, reka turebe abantu yitabye. Oze bone taya bini taya, lawa emone taya bini, zevo ebone taya, lance de menevo. Irangiye, irangiye nguko muyihamirije niko igiye kubahamiriza. Ayiwe data we, yarakumvise uyitabaje. Irangije gushyira ahantu hagari, igukura mu mfundanwa. Igikukura mu mfundanwa. Yego, hagira abantu babyumva cyane. Ikagukura mu mfundanwa, warakodesheje inzu, ugakodeshereza umutwe gusa amaguru ukayasiga. Mana yanjye we, Mana yanjye. Haleluya. Abo bantu barahari cyangwa ntago bahari? Ugakodeshereza igihimba cyo hejuru gusa, icyo hasi kigasigara hanze. Ariko dupepera Imana yacu. Haleluya.
ariko icyo gihe uri muri ubwo buzima nyiribihe waramuhamagaye waramutelefonesha urongera uramutelefone nawe arangije akwitabye araza agushyira ahagari ajya ashyira abantu hagari we ajya ahindura amateka bwira mugenzi we ngo siko bizahora mubwire ngo ntabwo ariko bizahora kubera ko nyiribihe muziranye kubera ko nyiribihe mugize gute yemwe muraziranye nimetosheka na Yesu nimetosheka haleluya na Yesu wangu asifiwe milele daima asifiwe Bwana Yesu asifiwe milele daima amina haleluya nzahwema kuvuga ineza yawe mwami imirimo ukora irahebuje haleluya nyiribihe waramutabaje hazele washata yabini waramutabaje